kugira ngo menye ko njye nari kukubeshya ishyaka Green Party Rwanda abandi aho baturanye bajya bavuga ngo ntibajya bavugana indyo mu kanwa twebwe nabo twabayabo twagezeyo ijambo riba ryarindi gahunda iba yayindi ntacyo twahinduyeho twabavuganiye ibyo bavugaga mu kanya bijyanye no kugira cyangombwa cy'ubutaka cya burundu byari muri gahunda yacu twavugaga ko ibintu by'ubukode bw'imyaka 2025 tubirambiwe ko dushaka kubona icyangombwa cya burundu turabivuga kenshi mu nteko ishinga amategeko leta y'u Rwanda iza kubyemera iyo myaka iva kuri 2025 igera ku myaka 99 yiyongera ndetse n'icyangombwa cya burundu cyitwa inkonda butaka nacyo kijya mu itegeko ku buryo iyo wereskase karere cyangwa se umuji ibyo bagomba gukora wabyujuje ubasaba icyangombwa cya burundu cy'ubutaka kaba wakibona ndumva iyo ni intsinzi ikomeye cyane ivuye mu byo twabasezeranyije bari bababwiye ku by'umusoro w'ubutaka tuvuye hano cyagiye tuyamamaza kuba perezida wa republika twari dufite gahunda yo gukuraho burundu umusoro w'ubutaka ariko ntabwo twatsinze buriya perezida wa republika icyo uvuze kibitegeko ntabwo byakunze ariko tuvuze tugiye mu by'abadepite tuvuga ati noneho ko bitakunze wa musoro noneho ukatugabanye ko niba uri abadepite bitufite ubushobozi ko umudepite afite ubushobozi bwo gukora itegeko tuvuga ati noneho kuba ubasha naho yagwaga n'amategeko icyo gihe nakoze umushinga w'itegeko nk'umudepite ngabanya wa musoro ngukura ku mafaranga 300 kuri metero kare ngushya ku mafaranga 100 bigeza ku buyobozi bw'inteko ishinga amategeko barabyakira barabishima ariko bashyiramo karugondo intege rugondo ihembe bavuga ati noneho ko ugiye guteza leta igihombo cyangwa za miliyari zirenze 30 banza tugaragarize izo miliyari aho zizava kugira ngo umushinga wawe tuwemere ntabwo se ko njyewe ntari minikofine nshinzwe gushaka amafaranga y'igihugu bizagenda gute ndavuga ariko ntacyo tujye kugerageza tuvugana n'abo bayobozi bose ba minikofine bandi bose ariko abavandimwe bacu b'itangazamakuru mbashimire nanone ku bufatanye bwiza badukorera ikinyamakuru bita igihe ndango murakizi kifata wa mushinga wanjye w'itegeko kirawupibuliya wose ba bandi bari bavuga ngo ntabwo uzamenyekana wahise umenyekana uwo munsi wageze ku gihe abandi bavandimwe radiyo jiri ya amerika nabo barawufata wose baduha ikiganiro mu kiganiro bita muri isanga turawuvuga isaha yose bagisubizaho inshuro zirenze 10 buri munsi bagisubizaho isi yose irahumva umushinga wacu ejo bundi umwe mu bantu bashaka wacu abaturage babababajije perezida wa repubulika ati se bya bibazo by'umusoro w'ubutaka ko bimeze nabi cyane perezida wa repubulika aravuga ati bino bintu birandembeje ntibabe bahagaritse murumva ibisubizo bitangiye kuboneka perezida aravuga ati babe bahagaritse nanjye ndavuga ati sawa birimo kwinjiramo turongera turasunika minikofine iravuguruye wa mafaranga ukuye kuri 300 ukubise kuri 80 wibara ye yese igisubizo mu kanya wa mushinga wanjye usubiye mu bundi buryo garuse mu nteko turawutoye ribaye itegeko umusoro wavuye kuri mafaranga 300 tugeze ku mafaranga 80 aho yabaye intsinzi oye ariko tukavuga ngo buriya twarishimye ko byagizemo inzira ariko cyifuzo cyacyo originale ntabwo twakigezeho cyari cyo kuwukuraho burundu turakigarukaho ubu kuri iyi nshuro nimutugirire icyizere mukadutora ku mwanya wa perezida wa repubulika ni wowe ufitiye ubushobozi bwo kubikuraho burundu umusaba w'ubutaka tuzawukuraho burundu wibaroye gahunda iracyari yayindi
Eh nanone ndashimira abano bakinyi bacu ba bagasasira aya yitwa kigufi no bisaba afite amazina dishacha narize nabagenzi be bavuze ikintu gikomeye cyane buri yasinzira mu mwabyumvise tufite gahunda yo gushakira akazi abantu bose bafite ikibazo cy'ubushomeri mu Rwanda hose tutangiriye hano nabandi bafite akazi babona umushahara we n'icyo ntikize kandi ni benshi umuntu akazinduka agakora akavunika ariko agacyura ubusa umuntu akaba yarize afite diploma ariko diploma ikasa nkaho nacyo imumarishe gose kubera ko nta kintu bita umushahara afatizo kiba mu Rwanda umushahara afatizo duheruka ngo ni wo muri za 80 cyo reba imyaka abavuze muri 80 ngira ngo ndahafi kugira abuzukuru ndabesha se ni kera ako ngo icyo gihe umushahara wari amafaranga nibuva ngo bari 300 nibari 100 yari 100 urumva dore imyaka yabaye imyaniko igeze kuri za 40 turavuga ngo hagiye itegeko rivuga ngo azajyaho umusoro azajyaho umushahara fatizo ariko iryo tegeko ryasabaga ko agomba kujyaho iyo bita iteka rya minisitiri ribishyiraho narahagurutse njya kubaza minisitiri w'abakozi ba leta ati bya bindi tegeko riteganya mugomba gushaho iryo teka rizajyaho ryari ati tubirimo ati twakoze umushinga twaboreje kwa premier ministry babirimo bizagira nk'ari tumisi yavuba acya umwaka asubirayo tinya kuba ministry w'abakozi ba leta n'umurimo bwa gahunda y'umushaho fatize geze tabirimo namwe asiye bintu muzabihoramo kugeza ryari imyaka nitege ko twagiye mu nteko yaragiyeho ubu tujye kuva mu nteko na nubu umushaho fatize tarajyaho tukavuga ngo banyarwanda banyarwanda kazi banyakamonyi banyagihara n'abandi mwese nimutugirire icyizere tuzashaho umushahara fatizo vuba ku buryo umuntu amenya ngo niba ndi munyakabyizi niba ndi umufundi mfite amafaranga ngomba guhembwa ntabwo ari ntica ntikize niba ari amafaranga 5,000 ku munsi abe ari ayo nta bosi ugomba kukwiba urabyumva akaba ari 5,000 byawe niba umukozi wo mu rugo ariko muzi ko umukozi wo mu rugo avunika ntabwo mubizi kandi atangiza amateka makeya umukobwa wanjye ejo muzamubona umukobwa wanjye yavuse turi mu gihugu cya Sweden madamu arambabarira ndabizi mbere yuko umwana avuka abadamu murabizi yuko mu mezi ya mbere yo gusama biba bitameze neza nari mfite abahungu babiri nta mukozi tugira wo mu rugo bariya abahungu uriya Victor nawe yari afite imyaka ngo nk'ibiri n'igice byari byoroshe acyambara pampex ubwo nari umugabo uvuye mu Rwanda mu bosi ufite abakozi ufite ibiki byose tugezaho nta mukozi madamu aratwite abana nawe ni batoya nahise niga kugira kwandindura zararonje guteka vuba cyane gukoropa inzu ndabyiga ibintu birakomera madamu nta gahunda yari yashoboye nyine murabizi abadamu iyo amezi abiri atatu iba bimeze nabi cyane noneze nari kumubwira ngo guteka nagomba kubikora nta wundi twagomba kubwira wasiganya nde abana se baraburara kuko ngo uri umugabo mu rugo wapi byose ndabyiga guteka gukoropa kumesa gukora iki ndabikora ariko mbabwira ikintu nabonye umukozi wo mu rugo aravunika ukava mu gitondo ukora ibyo bintu byose ukataza saa 10 za nimugoroba ugashaka icyo wakoze ukakibura uretse kubona ibiryo byageze ku meza kandi uvunise unaniwe ariko murashobora kuvuga ngo wakoze iki ntawe ntukibone ubwo narangize byose nkaza kwibuka ko ni umupolitisiye ngomba kujya kuri kompiyuta ndebe ibintu soba amakuru wapi nananiwe nashize muri kubyumva niho nahise menya akamaro k'umukozi wo mu rugo muri kubyumva namenya akamaro k'umukozi wo mu rugo niyo mpamvu tuvuga ngo ni umukozi wo mu rugo uriya gasasire yavugaga nawe agomba kugira umushahara fatizo ukavuga ati umukozi wo mu rugo amafaranga make agomba kubona niba ni 50,000 kubera iyo mpamvu njyewe uwanjye wo mu rugo ntangira ku 50,000 nkazamuka yakora neza nkamwongeza kuko nzi ko avunika iyo mbabwiye ni ukuri bya bintu byo kuha 10,000 umukozi wo mu rugo sinkibikora kuko nzi ko umukozi wo mu rugo avunika cyane ndabesha nsabwo mbesha abantu bakora muri za resitora baravunika uza akazi kaba muri resitora baravunika cyane ariko bikarangiza bariya abakobwa bacu bakora akazi k'ubuseriveri akavunika yarangiza akabona udufaranga tukeya ndetse bikarangiza agiye no mu bibazo
urabyumva ngira ngo gasanga ufaranga ntawe ushobora no kugura muri panaro ntushobora no kuguramo nayo bukodo kayabura abasore bacu gasanga bakajya kuvuga ngo babaye inzererezi ngo babaye iki kandi ari ibibazo leta yagumye gucembura ubu ni ushaho umushahara fatizo buri muntu wese ari mwarimu wengira ngo asigaye asekamo ndabona mwarimu hari ariko yigisamira mwarimu wa kaminuza mutubabariye aba kaminuza ntabwo twabibagiwe twabanje kuri primaire tujya kuri secondaire ariko ubu mwarimu wa kaminuza nawe ejo bundi mu kwa cyenda zamuze ejo umushahara nawe hari abashuti banjye b'aba dokiteri n'aba profeseri barambwiye ati uziko ngiye maze imyaka 20 muri kaminuza ariko umusekiteri wanjye ndushe umushahara kandi ndi profesa uzi kwiga ukazagira lisansi ukazagira metirize ukazagira doktora ni ibintu bivunanye cyane warangiza administrateri wawe akakurusha umushahara kubera iki ntibareza ngo 1800 ari dokiteri ubwo ibyo bintu bigomba gucika bivamo ikibazo kihe bivamo ko abarimu bacu bajya gushaka ibiraka ahandi none ntibagira umwanya uhagije wo kwigisha abana bacu kuko ntabwo dokiteri yahembwa 1800,000,000 afite kurira abana be mu mashuri meza agomba kubavuza ahantu heza ntabwo bikunda birangije ashaka ibiraka ahandi n'ahandi kugira ngo arebe ko ubuzima bwakomeza uko ashaka ibiraka ahandi n'ahandi baba nagomba kwigisha ntababonera umwanya wo kubigisha ugasanga wa mwana agiye kaminuza avuyeyo atazi n'icyongereza avuyeyo atazi n'iki kubera iki wamwigisha ntabwo nawe abayeho neza muri kubyumva so aba dokiteri ba profeseri ba bose abarimu ba kaminuza namwe ntivuba cyane mu kwa cyenda bizaba bitangiye gutungana ntabwo dushobora kwibagirwa abaganga tuvuze hano umuganga akazi hano ese ko ntamubonye perezidenti w'abagore bacu atanaze yeshe yaza akabasuhuza ese tuzatora he tuzatora he tuzatora nde tuzatora nde kugira ngo muganga umushahara we nawe uzamuke aba infirmiyeri abari bose bakora kwa muganga ariko uzi kujya kuri centre de sante umuganga wawe wibuke ko uwo muganga nawe ari umubyeyi ari aho yabuze uko atwara abana ku ishuri yabuze ibiryo bihagije by'abana biwe kandi nawe agomba kukuvura uramugeraho ugasanga adaseka kubera ko nawe yishimye ntubona serivisi nziza kuko nawe ntabwo abayo erega umuntu atanga iki murimo yatanga uti icyo cyiza nawe ntacyo afite kuduha ubuvuzi bwiza nuko nawe agomba kubaho neza so abaganga murahishiwe mu kwezi kwa cyenda gahunda ni ya yindi namwe tuzazamura umushahara ubwo gahunda iracyakomeje ubwo nari ndi kubabwira yuko ibyo byose nitubikora tuzaza ikibazo cy'ubushomeri ubushomeri burakabije mu rubyiruko tugomba gushyiraho inganda ntoya muri buri murenge uri mu Rwanda imirenge ni 416 buri murenge ufite ikintu uzwiho numvaga perezida w'urubyiruko atubwira ngo hano mujya mucukura amabuye y'agaciro ariko bambwiye ngo senateri nubwo atuye hano ntabwo aratwereka ko ayo amabuye y'agaciro amabuye y'agaciro ari he ayo amabuye y'agaciro niba mugakora tugomba kuyatunganya kugira ngo abanze nabyaze umusaruro azabagirira akamaro cyane ariko n'urwo ruganda ruzahana akazi abandi bantu ari abize n'abatize niba tugiye mu wundi murenge bakaba bazwiho kuba bahinga ibitoki nabo bazakora uruganda rutunganya ibivuye mu bitoki n'ahandi ni uko nukuru twumva ko izo nganda zibonetse mu gihe cy'umwaka mu gihugu cyose tuzatubonye akazi gashasha kageze ku 500,000 twayibaza buriya abahanga mwabonye gashugi n'abahanga cyane bafite ibyo bize byinshi njyewe ntabwo nabyize ibyo bize nayize ibindi ariko muri ibyo bintu by'imibare n'abahanga cyane barayibaza basanga twabona 500,000 bishasha by'akazi ni ukuvuga ngo iki kibazo cy'ubushomeri tuba dutangiye kugikubita hasi niyo heza ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'igihugu cy'imibare bwavuze ko ubushomeri mu rubyiruko burenze 25% ubu bugeze kuri 25% ni ubushakashatsi bw'umwaka ushize muri kubyumva ni ukuvuga ngo ikibazo kirakomeye ngiye shobora no kuvuga ko bugeze kuri 30% so ibyo byose tuzabikemura noneho ibibazo by'ubushomeri tugenda tubigabanya tushyizeho umushahara fatizo tugabanya n'imisoro kuko imisoro yabaye myinshi kuri umuntu ukora ka bizinesi ahomba abantu basigaye bavuga ati mu Rwanda udafite miliyoni nk'icumi kujya hejuru ntushobora gutangira akazi
kandi mu bindi bihugu n'ibihumbi 200 hari abakire tujya twumva hano bakize mu Rwanda bakubira ngo batangira bacuruza ubunyobwa bacuruza iki bakagenda bakira bakazamuka ariko ubu niba ufite miliyoni urasha wishamo gutyo ugasanga birarangiye imisoro inyungu iremereye ku mabanki tuzagabanya izo nyungu ziremereye ku mabanki amabanki yaci inyungu iri hejuru cyane ku buryo usanga ufata kadeni gatoya ugashya amafaranga arenze ijana ku ijana niba ufashe miliyoni bakuca miliyoni ebyiri cyangwa zirenga ugasanga mu by'ukuri urimo guhomba gusa izo nyungu zizamutse cyane tuzazigabanya nawe ushaka ko amabanki ahomba ariko twifuza yuko akira ariko ntanyunyuze imitwe y'abaturage iyo misoro nayo tuyigabanye itandukanye ariko TVA ni umusoro wishyurwa n'umuguzi wa nyuma umusoro w'inyongera gaciro iyo TVA ari igegera muri Kenya ubu igeze kuri 14 ku ijana mu Rwanda ari kuri 18 ku ijana tukavuga se kuki tuba tuyigabanya mu Rwanda twabiganiyeho n'abahanga benshi nimwe bakatubwira ngo yango mu Rwanda ngo ni twebwe ngo turi hasi kurusha abandi bose ako zari abahanga b'i Kigali utashoboye kuhangana nabo bakurusha ubwenge ntabwiye oya nimutubeshe ntabwo ari twebwe turi hasi Kenya iri hasi iri kuri 14 ku ijana noneho natwe okay katuvuga kuri 18 tugera kuri 14 ku ijana igihugu ntabwo kizahomba ariko umuturage asigana amafaranga mu mufuka ibiciro ku isoko bigabanuka kuko ibiciro birazamutse cyane ugasanga ibintu biraheze kubera imisoro myinshi amafaranga batuvamo ajya muri leta tuzaba dushaka ko leta ikena ariko leta yemeye kugabanya imisoro abantu bazasora neza kandi basore ari benshi cyane iyo gahunda irahari ariko bababwiye ko ndi kimaranzara ubu byose ntabyo wakora tariye wabikoze tariye rwose niba uri perezida wa repubulika ugomba kurya niko bimeze kuko turi muntu twaremwe ko turi ikiremwa muntu yewe n'ibitari ikiremwa muntu n'ibikoko birarya murabyumva ngira ngo gahunda irakomeye tufite amakuru afatika ko abanyarwanda benshi bashobora kubona ifunguro inshuro eshatu ku munsi benshi barya rimwe ku munsi abakozi bitangaza bakarya kabiri ku munsi hari abandi banywa igikoma bakakirarira hari abandi bakubitira abana kuryama babuze icyo babahereza aya makuru tuyafite afatika tukavuga ngo nimugirire icyizere Green Party mukagira icyizere Frank Habineza buri munyarwanda wese azihaza mu biribwa niyoheza ku buryo buri munyarwanda wese azashobora kubona amafunguro atatu ku munsi indyo yuzuye tuzashyira imbaraga nyinshi cyane ingengo y'imari y'igihugu uko imeze ko kose tuzangera kubura ingengo y'imari ijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi iba ariyo iri hejuru kurusha ibindi byose turi kumvikana iba ariyo hejuru kurusha ibindi byose noneho ku buryo kuko abanyarwanda 90% bakora akazi k'ubuhinzi n'ubworozi niko ubukungu bwacu buhagaze niba ari kubakora nitubishongere ingengo y'imari tukabishyiramo imbaraga nyinshi cyane buri muntu ukora akazi k'ubuhinzi n'ubworozi azagira ikintu akora ariyo bibijyanye n'ubwo wahinkano hatoya uhabyaza umusaruro tubaze twihaze mu ngo zacu nyuma yaho tuze kugaburira amasoko so gahunda irahari yafatika nyigiyemo twamara hano umunsi ariko yo biri mu ngingo zacu za mbere n'ubundi mu ngingo zacu za mbere zindi abanyarwanda baratubwiye yuko barambiwe no gufungwa iminsi 30 by'agateganyo hano ngira ngo mwebwe ntabwo barafunga ntabwo barangwa sinzi impamvu perezida w'urubyiruko atambwiye ari umunyakamonyi nibi nabo bajya babafunga ariko aho twaciye ahandi nzaza kubimbwira aho twaciye ahandi baratubwiye ko umuntu aza agafatwa gutya bamukeka ngo sinzi ngo hibwe telefone bakahita bamutwara barangiza agera kuri ribu ribu ikabura ibimenyetso ikahita imwohereza kwa prokureri kwa prokureri bakabura ibimenyetso ubwo bamaze ibyumweru bibiri arimo afunzwe ubwo ni kuri sitasiyo ya polisi cyangwa kuri ribu nyuma y'ibyumweru bibiri iminsi 14 ubwo azira telefone yibwe n'umuntu atazi nta bimenyetso bihari ati nta bimenyetso tufite bari bamusufunze by'agateganyo bamwoheje mageragere cyangwa ahandi kuri gereza ubwo iminsi 30 yagera ubwo murumva na bya bimwe bibiri amaze kumara yo ubwo hafi ukwezi kugira yagerayo ntibimenyetso nta bihari kwa prokureri bakajya kubwira urukiko nta bimenyetso turabona neza muwe mwongeye iminsi 30
ukasanga umuntu akubise gute bagenda bonyiza akamara umwaka nyuma y'umwaka ya telefone yabuze mabuze nyirayo babuze ibihamya tusanze urumwere genda umuntu akagenda amazi umwaka cyangwa urenga afunzwe yambaye iroza nta cyaha yakoze arengana niba ari umugabo abana be barabuze icyo barya umugore we byaramuyobeye niba ari umugore ugasanga abana babaye bamanye ubu ukasanga ibibazo byabaye ibibazo azira ubusa tukavuga ngo icyo tuzakora cya mbere tuzakoraho igifungo cy'agateganyo cy'iminsi 30 cy'agateganyo kiveho burundu bajye bafata abantu babafunge ariko bafite ibimenyetso bifatika gufata niba umuntu mutafite ibimenyetso bifatika bihagije mumurekure muzi yuko ngiye nanga karengane kubera ko nanga karengane kandi nabonye nari narize ibintu byinshi ngira ngo ndavuga ariko urabizi ngiye no kwiga n'amategeko ibyo ni byo bintu byanshubije kujya kwiga amategeko kubera akarengane mbona kari mu butabera uburebe kubera ndiho nasubiye kwiga amategeko kugira ngo kimwe iyo bibazo bijyanye n'amategeko byose ku buryo aba bacamanza ejo bundi ntibazajya batubesha itegeko ryose ubu bijyanye no gufunga umuntu y'icyaha n'iki byose ndabizi niba udafite ibimenyetso bifatika nta mpamvu byo gufunga umuntu ikindi tushyiraho n'ikigega gashugi yabivuzeho ikigega justice compensation fund ikigega kindi shyize akababaro ku bantu bafungirwa ubusa kuko abanyarwanda twabonye yuko batinya kurega leta batinya kuyirega umuntu ari umuntu tuzi watubwiye ngo ha baramurekuye twamwese ko yarafunze imyaka ibiri afungiye ubusa nimugwana ashaka wacu turavuga tuka tugushakira avoka kuba umaze kuba umwere turege leta ikwiye indishyi reka najya kurega bakansubizamo tindabitinya aratinya ubwo n'abandi niko bameze ravuga ati noneho nta bintu byo gutinya kiriya kigega tuzashyiraho bagufungiye ubuse ugafungura urumwere direct cash kaboneka ukabara tukabona abantu bakavuga ngo umuntu ufungiye ubusa imyaka ibiri agomba kubona nka miliyoni 20 kigihe bamutakarije igihe n'icyizere abantu bose bamutakarije icyizere muri sosiyete abantu bose bazi ko uri umunyabyaha ibyo bizadufasha ba bantu bafungira abantu ubusa kurekeraho kuko ayo mafaranga tuzatuyabakata kuko hari muzi ko hari itegeko rivuga ko umukozi wateje leta igihombo agomba kukibazwa yari iyo tegeko abateje leta igihombo bagomba kubazwa icyo gihombo minisitiri niba ishinzwe kubikurikirana ni ukuvuga ngo n'umuntu wa RIB na prokireri kwa prokireri wagize ufungira umuntu ubusa abateje leta igihombo kuko leta ijya gutanga ya mafaranga leta igomba gusubira inyuma ikamubwira ati wowe wateje leta igihombo ishyura ibyo bizafasha kuba kuzi iyo bajyaza bashishoza cyane bafunga umuntu babisesenguye neza niba ari n'ibintu umuntu yibye telefoni yibye igitoki bamuciye amande kuki ugomba gutwara umuntu muri gereza wamuciye amande niba yibye igitoki cy'ibihumbi 5 umuciye 10,000 birangire gushyira abantu muri gereza abantu babaye na benshi muri gereza kandi noneho bakajya n'indyo mbi murabizi abantu bo muri gereza barya ngo rimwe ku munsi buri uko bamwiye bakarya nabi n'ibiryo bisa tukavuga ati n'umuntu wari uri muri gereza bagomba kurya